ya gendarmerie nationale yari ishinzwe kurinda Radio Rwanda, Televiziyo y'u Rwanda, Rwandatel, Banque Nationale na Minadef. Nongere nsubiremo. Groupe Mobile nari ishinzwe kuyobora, yari ishinzwe kurinda Radio Rwanda, Televiziyo y'u Rwanda, Rwandatel, Banque Nationale, Minadef, naho nka komanda Kamuhima nari ishinzwe kurinda ikigo cya Kamuhima. Ibyo nakoze ibyo mbajije, icyo nakoze nka komanda Groupe Mobile, nahaye amategeko abajandarume bari kuri position ya Ministeri y'Ingabo, Banque Nationale na Rwandatel kurinda abaturage, abihaye Imana bari muri Cathédrale Saint-Michel. Muri Cathédrale Saint-Michel, musobanura ibya Cathédrale Saint-Michel cyangwa se kugaruka cyo uze ibyo wakoze n'inshingano abajandare bayoboraga bafite, noneho turagira ngo tubwire ngo uruhare rwawe nuruye muri ibyo bintu buretsinda wakoze uradusobanura. Muri Cathédrale Saint-Michel, muri Cathédrale Saint-Michel abajandarume banjye nayoboraga bashoboye kurinda abantu bose bahungiye muri Cathédrale Saint-Michel, abihaye Imana bose bari muri Cathédrale Saint-Michel, n'abandi bose bahaje barabarinze. Impunzi zo kwa Gisimba bazivanye i Nyamirambo bazizana muri Cathédrale Saint-Michel kuko bari bazi yuko harinzwe n'abajandarume bayoborwaga na Leta na Colonel Munyakazi. Mureke atubwire, mureke atubwire kugira ngo dusobanukirwe n'ibyo turimo kumubaza. Nimuseka mugira gutyo mwishimira cyangwa se mwumva ko ikintu avuze atari cyo, ntabwo mubyemerewe, ahubwo mwe muraza guhabwa ijambo niba ngombwa. Muri Cathédrale Saint-Michel rero, nubwo ndimo kumva abantu baseka, muri Cathédrale Saint-Michel izo fubyi n'abantu bakuru bavuye i Nyamirambo narabarinze kugeza ku itariki ya 4 y'ukwezi
kwa karindwi abasandarume barahunga, barangije guhunga nta muntu bahohoteye, na Gisimba ubwe yabyemeza, na Padiri Karibushi mumwandike nawe. Padiri Karibushi wakiye ziriya mpunzi zose zo muri Katedrali Saint Michel, kuko niho hari hagati muri pozisiyo zanjye. Nta muntu abajandarume bahohoteye muri Katedrali Saint Michel. Padiri Karibushi muzamutumizeho niba ari na hano yabibabwira, na Gisimba nawe yabibabwira ko abantu bose abana yari afite n'abantu bakuru nta muntu ahohoteye. Habe ngo meze noneho mvuge ibindi nka Komanda Ka Muhima, hari kompanyi territoriale ya Nyarugenge yabaga iruhande rwa Kamuhima hari ikorera, hari polisi. Nayihaye amategeko yo kujya kurinda impunzi. Iyo kompanyi territoriale Nyarugenge yari ya Groupement Kigali. Iyo kompanyi territoriale yari ya Groupement Kigali, ariko nayihaye amategeko Kapiteni Nurugiribana yo kujya kurinda abaturage bari kuri Hotel Milikoyi. Église Sainte Famille, Cathédrale Saint-Michel, Centre Saint-Paul, na Lycée Notre-Dame d'Aussitôt. Kuri Hotel Milikoyi, abajandarume b'iyo kompanyi territoriale barayirinze bari hamwe na Lieutenant Colonel Mwangi wo muri Minuar. Ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu, Etat Major ya Armée yakuye abantu bari Nijedo wabikoze Colonel Niwiragaba, yabakuyemo abari basigayemo, ivuga ko bagiye gushyiramo ibindi bikorwa, kuko bavuga ngo Abafaransa bagiye kuza hano muri za Kigali. Icyo gihe na responsabilité yo kompanyi territoriale yari igifite kuri iriya hoteli, kuko yari irangiye gufatwa na Etat Major ya Armée Rwandaise. Ku itariki ya 10 Hotel Milikoyi yatewe inshuro nyinshi n'interahamwe, kuko yari irimo abantu bitaga ngo ni ibyitso bya FPR. Ariko abajandarume b'iyo kompanyi bari kuri Hotel Milikoyi n'abajandarume ba Groupe Mobile bari kuri izo position nababwiye, barwanyije interahamwe. Ku itariki ya 17 y'ukwezi kwa gatandatu 1994, interahamwe zaje ari nyinshi cyane, zishobora kwinjira muri Hotel Milikoyi, zisatura inzugi, zitangira kumanura abantu ngo zijye kubica.
baramamagaye ndahura sanga hari imiryango ibiri n'abana babo bari bagejeje kuri reception bagiye kubirya. Ngira ngo niyo miryango nayikubwira kugira ngo uzabibarize. Hari umuryango wa Muringandagabo Ambroise, hari umuryango wa Habiyakare, bose bari bari aho ngaho, babonye ko naje kubatabara. Icyo gihe ndi kuri Hotel Milikorini ku itariki ya 17 hari harimo Padiri Uwimana wategekaga Saint Andre, ahungira muri Centre Saint Paul, nyuma aza kujya muri Hotel Milikorini. Yabonye ndi kuri Hotel Milikorini, nanatanze n'amabwiriza kugira ngo batabare birukane intera hamwe zari zigiye kujya muri Centre Saint Paul na Église Sainte Famille kujya kwica abantu bari barimo. Padiri Uwimana yarambwiye ati ndabona ugifite umutima muntu wo gutabara abantu, ndagira ngo ngusabe ujye muri Centre Saint Paul gutabara abantu interahamwe zigiye kwica bari kwa Padiri Vermeer, bari bihishe muri za kave zo kwa Monseigneur Vermeer. Icyo gihe naragiye ndamubwira ni ntabwo nzi kwa Padiri Vermeer, arambwira ati noneho ngwira tujyaneyo ngiye kwakwereka. Icyo gihe twaragiye, tugiye dufata nari ndi muri kamyonete, fata abapadiri bari bahari n'ababikira bari bahari, bose mbajyana muri Cathedrale Saint Michel. Muri abo bapadiri harimo Padiri Hakizimana Celestine wayoboraga Centre Saint Paul, mwumva neza Anaclet, harimo Garikari Ndayisaba, harimo Save, harimo Tubani n'ababikira n'abandi bantu bari kumwe n'abatwaye muri kamyonete. Ndi hamwe na Padiri Uwimana, ndabazamukana mbageza kuri Cathedrale Saint Michel n'abatwaye mu nshuro ebyiri. Icyo gihe nk'uko nagiye mbisoma mu binyamakuru, Depite Rugema Donatien, inkotanyi zitera zatwaye abantu nawe ajyana nabo, ageze mu nzira aravuga ngo batamwica, agaruka muri Centre Saint Paul. Agarutse muri Centre Saint Paul agumana n'iyo groupe ndangije kubabwira, ngiye kubatabara ahita yirukanka ajya muri Centre Saint, ajya muri Église Sainte Famille mu mpunzi, abwira impunzi zose ati ngenda